yemelelo. Akamunyo bite cangere buriya rero nuko wenda nkwihorera nkavugana rimwe na rimwe tuganire ako mba mbona hari ibintu nkinga ako sibo niba unkinga ntunganirire nka mukuru wawe koko hari undi muntu ufite uzajya uganirira ibintu byawe nisemo ni kibugona na gukinzi nge nyine iby'ingenzi ndabikubwira ingenzi umbwira se nibi ubu hari ikintu yeruka kunganiriza mba na muri iminsi ariko hari muri iminsi harimo impinduka bimeze bite nyine ubu ariko nta bintu byatari ibisanzwe nuko nyine arije mba nishimye iki ariko nta bintu birenze ubanza hari umuntu uri kukubwira utugambo turyoshye muri iyi minsi ushobora ndi mubi yabura ariko nyine birapa ni ibintu ujya ariko wowe mbwaniriza nka mukuru wawe nose ubu ibintu utarimo mbwira urabiganiriza rutamiza abiri none se wabaye furi ukambwira uti sista bimeze gutya na gutya ubu si ibyo nshatse kuvuga n'ubyumva ndi kubyuma umunara ariko mbwire ngambwire hari umuntu ni umutipe nyine ejo ndi yanyoreje ikarita y'ibihumbi icumi umva arambwira ngo umva ngo utu ni utuntu totonga ibiki bafite n'imodoka nziza byatari imodoka warayibonye iyi narayibonye ko suzi icyo gihe bofure yantumye ku isoko yampaye lifuti angeza hano hepfo umva arambwira ngo ari bize nyine muri ino minsi ashaka kujya hanze ako navayo tuzabona na dupange ngo urarumva ntabwo nari kubikubwira ataragaruka uva nkubwire menyosha uzambabarire uzarebe neza unitegereze sibyo uzambabarire utazahura nk'urwo nahuye narwo buze ukuntu rutamiza yanerese yarambeshye shawe yambeshye ibitangaza umva buriya no mu rugo iyo batamushyingira nari no kwijyana ahubwo ngira ikintu cyanyishe hari imodoka yajyaga azamo aje nyine mu rugo ko nayo mbona undi yagiye Ya bindi nyine ngo mabya zica umwana nta muva mukabuno. Kandi ngo majye aresha ibihaza umugabo. Naho ubundi. Ariko se imbeshyerwe ka gasaza ngo nta wasi. Ariko abasaza b'iki gihe bahinduka bateka mutwe bashaje pe. Yambwe ngo agiye gushaka ubwungo. Ariko niba agiye guhamura he? Niba agiye guhamura iruhara mbuga. Kwihatinzira bega ariko se rutameze abiri hagatama nzakavaho inzoga ziveho penzi bukire nemere nk'icyayi nyemuha mu itasi gusa uko nanyereye nanyweye amacupa umunani bwana amacupa umunani kuri njye nko kwica umwaku iyo mba nashize icyaka none umenya n'amenyo aba yarashizemo neza mba ngenda avuga ngo ifofi noneho harimo n'uburozi ahari n'uburazamukira hano bikaja bahata kandi cyaka nacyo yewe wagira ngo nibwo kigitangira nimbeshyerwe nawe ariko turi mu mpeshyi imiti yo kwa muganga noneho ntakimarira kari agasaza ahari wenda kaje kakanyunga amenya hari icyo byamara utameze abiri reka mutuburire reka mwahereze inyabarasanya n'izi nteja byose mutububurire aze kuyamba yewe n'izi soge reka nshiremo ndatahana mfite amafaranga bitameze birarafi reka njye kumwunga ariko ndamutuburiye
njye none navugaga ati umugabo umvanze njye gusura sister biki adutwara dutembereze ku mazi biki abo ni giye maze hano nategereje ko bavuga ngo mbagure ni nkoko reka dan ngo adutwara namunaze rutamiza guri nkoko umva reka ngubwire nanjye ni nyikumbura umva nzajya niheranja nyitse nago nari no sinabigenza gute rutamiza birabari jisho ushora kugenda mugakubitana ura nago amwize ashora no gushyiraho bamanekereka umva cyopera rutamiza ni seleri eh okay reka mwitabise ako nawe ubwo sinagira ngo tuvugane ubyumva nase ubuhana na network yari kutangiye guhaguruka nyina no kuranga hantaye sibyo ntacyo nayo asigaye umpishe karamisheri wi cyane sawa bitese gusa kumaze igihe tutavugana bimeze bite kuko umva watinze kumamagara ndagukumbuye njyewe rwose mbabarira uyu munsi nibwire nakubonye ya urankumbuye umva uzi ukuntu byagenze rwa rutamiza abiri numva uzi ukuntu rwanyereye muri dushe umva rurangije ruvunika ukuboko mbwira ko yavunitse umva yaravunitse nukurara ataka nsakuriza mu matwi ubwo se urumva nyine ntagukumbuye ibyo mvuga ntago ubyumva rutamiza abiri yaravunitse umva yaravunitse nyine na kintu na kimwe umva na umva mana we shangiye mbabarira kuri ndugu utari warabimbwiye hakiri eh ngubu ntabwo rwose usanga neza neza reka da umva isambu yararaye umurima nyine shama nawe mbye mbabarira rwose uko bipanga hakiri kare ngomba kuza nka urima uko bimeze noneho umva ubwo subwo ubwo akora akora ibiki bariyo mpamvu ndimo nkubwira ko nkushaka umva ibyo bibazo nuko ngana imagine umugabo wavunitse ukuboko kuko ariko kose kwaba iryo cyangwa kwaba imoso yose se nakora kandi kumwe kuraruha n'ukundi kuba gukeneye ako nyine nukurara ataka nta kintu na kimwe ahubwo se kurabonye hari parikingi nyeyaho yarahiye ibyo urana ndi mwaparikira amodoka umva ukomeze utambike gatoya arakina n'ikipe atazi yariyo ngiye bitamiza abiri nubwo nafite akaboko kamwe ngenda reka nari ndi kumwe na rwa rurumuna rwanjye reka ndebe ukuntu ndubeshya beshya urumva mitenza ako nawe ugiye guhituza reka ngufu ndaza kubikora ku rundi iyo ngombwa nyije ugumye no mu musarani yawe n'ubwo ikibazo ndi tayari kandi urabizi ko n'ubusanzwe ngiye rwose tumerana neza subizi ehe nanjye atari neza nyine ntago nakwitaba gutya aho uzaba witeguye aho uzi utarwambaye umva numva kugira ngo ahubwo rutamiza atanyeka ngiye no gusohoka nyenyeye igitenge urumva ye sheri ngaho ndeka ndeka ngaho ngwino sheri sibyo bizu mwa Comment est-ce que tu te sens? Chérie, tu sais bien que je me sens bien, mais un peu... Pas très bien en fait. Puisque tous les jours, je reste ici, je ne me promène jamais. Mais surtout quand jamais tu es sortir, avec moi, tu dois bien te sentir. Petit problème. Oui, problème, je n'ai jamais sorti. Ah, c'est bon. Mais où est-ce que tu veux que l'aille? Mais vite. Igifaransa uraho nyine ruzi ikipikirari nguki tu aimes nager aussi mais on peut se noyer ou je sais nager mais je t'aime tellement beaucoup tu peux pas te noyer tu peux pas te noyer me fais pas rire non ça veut dire que tu sais pas nager je sais nager alors pourquoi tu dis que tu peux te noyer mais je peux t'embrasser dans l'eau là dedans et on se noie. S'il te plaît, arrêtons de parler. Moi, je veux qu'on parte. Je veux quitter cette. Qu'on parte. Ouais, je veux quitter ici. Qu'on y aille. Je veux qu'on y aille. Non, pas de problème. Avec toi.
Tout va bien. Aussi. Non, mon Dieu. Vous ne Non, mais c'est, va me taire, il y a un an, ça fait plaisir qu'on part à la piscine. Ah, c'est que moi, vraiment, quand je suis avec toi... Mouze, bête bien. Une vieille zahouille, oui. Ego, est-ce que Mouze, n'a pas dit que tu n'as pas dit Aïe, Il y a un truc que je comprends pas. Pourquoi cette femme est si jalouse? Est-ce que tu la dragues un jour? Mais qu'est-ce que tu ne comprends pas? Tu l'as dragué? Non, jamais un jour. Jamais vraiment. Et pourquoi elle est si jalouse? Mais les femmes sont belliqueuses, tu sais. Elle me connaît même pas, elle commence à parler, à parloter. Viens, partons. Mais c'était un problème. Non, on va le tamiser. Urumva noneho turebe ko atamusohora ariko natwa abantu bafite amazu haraho turengera nose ubu twakwinjiye mu buzima bw'umuntu n'umushyitsi umuntu uza ukajya ngo yaratuye nose ubonye adahindura imyenda oya ni misiyo ya rutamiza uko biri kose ntabwo nshobora kubyemera sister kamubwire pori kandi ubumbeshya nguriga none bavuze ibintu wanze kubinsobanurira ngo ntabyimba umutima n'ubundi se ko wabyimbye wenda gusturika wabimbwiye nkabyimbirana guma nibyo ufite birahagije ariko se nta wasi rwose nawe kukwizera rero imiti nimva kuyihamara kure hamaheza cyangwa kuza ngaho cyane rero ni karimbo niho nyivanye imiti nguye he yaza karengera na za nyakabuye niho nagiye nyikura kuko ni imiti itandukanye ariko se ntawa yego rwose reka nkubwire uburi wabanye na siko ntago abona nawe papa yambwiye ko papa wawe rwose yarihutaga agatebuka umuntu afite ikibazo agahamura akaza akamwunga reka nayikuye kure ese n'imiti bwoko ki ni imiti ya kinyarwanda umuntu ubwungo mbega bwa kinyarwanda umuntu akandisha aho yavunitse agakira vuba ntabwo ari kimwe n'imiti yo kwa muganga ibintu rero menye harimo n'uburozi sinzi birafata aha bigakorogoshora noneho byageraho bikaryaryata byakomeza hano urumva yagahebwa bikaba bigashinga amenyo reka iyo ni imvune
Le cœur n'est pas le cœur de la vie. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Il y a des gens qui ont fait des choses. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Excusez, madame Suzanne.
Corona, nayinyuze hariya mburarutama ibizabiri bari mu rutama iki? Tamizabiri umugabo wawe arabonye aravunitse kandi barimo kumwunga bari byo kunga koko na. Nase niba yaravunitse birakureba. Nyine nimbwira nabi ko nashaka kubafasha. Nizi ibintu bya massage kandi ngiye hariya nsanga rutamize. Ngo nte, ngo rutami wati. Ye? Wowe uri muzima cyangwa urwaye mu mutwe ahubwo? Nta nisoni. Umva nkura hindura. Wowe yango byibura mukorere ka massage ariko nize gukora massage wa guti wajure ka ngugire gute ufasha kugira ngo ariko ufasha nde ngahibaza umuntu ucira ku miti niba ari imiti niba ari ibyatsi umva yayiciraho yayinyaraho yagira gute ibyo ntago bikureba wese ubundi ufite ikiye kibazo kuba rutamiza biri yavunitse birakureba pardon gushaka ngo ngusa cette femme atpo we musibaho ngaho byo se nibite toka Excusez-moi, madame, nyine we uriyaje gufata massage bya kizungu kwa ko ntumasumu bya kizungu bivu agenda afate rutamiza bibi nako bya masata mukoze eh we ziba egundi reka mubwire wowe ikintu ugomba kwiga nuko bibamo nyine ukamenye ikintu rutamiza bibi wa umutware rawo ubundi uzasara ku musaza ubuzuya kaboze nawe ngo niga uko mbonga kubibamo eh ngo nje mbyiga nawe uri murabigarura ugira ngo we nabyo nkufiteho ubundi se nago ubu mushyigikiye reba nuri nago waruzi ngo kwamaze icyumweru hariya nusinge nari gukora oya umva njyewe ibi ngiye kubyikurikiranira ndamenye ikibiri inyuma ngo rutamiza biri ngo kuvunika ngo kumwunga ngo ariko mbabarira undebere none burase yamwunga yambaye kuriya hari imyenda miremire agira niture ahora yi ameze Yeah, baby,